What's up? My people, how are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher! Rata, Bruce Meredi, aka Gitangaza Itaiwacu. Turabizi ko bakobwa bagira ibice bibiri harimo ikinyuma ndetse n'ikimbere cyane cyane abahungu twikundira ikimbere ubundi kuri wowe ikihe ukunda kunda by'inyuma sana n'ubundi nibyanungura turabizi ko wasohoye indirimbo bita kinyuma gishego ayo magambo yawe yihorere reka nkureke na nigende Ariko itayi wacu niki wabwira abana bose bari munsi y'imyaka 18 ko tugiye kuganira kuri Azana yawe niki Sahara kuze banari mudahe twizere yuko bageze mu rugo ndetse banaryamye bakaniyoroza none se itayi wacu hejuru watubwiye ngo kunda view y'inyuma ibyo bintu turabizi sha kuba ari agashego ubundi njye natabisobanukiwe bitubwiyeho neza iyo ngeze mu gikorwa umva uko nabaye aho ngaho tubwire twaguteze yombi yabategura nk'abaturisha zana ngungu iki toka shitani yambaye incwabari cyumweru abadasobanukiwe no magambo Bruce Meredi aravuze ngo arabasarije urumva na kandi gashego reka nkureke igenda na bamwe bikuzanda bamanura sana aho ngabo bihorere nanjye ndabarwaye ndavuga Kigali bosi babies Nanjye nimbafata nzabategura ukoreshe Azana None Bruce Meredi uri iyi game tugufata mu musaza None iri kubategura ubigenza gute Nuko umaze gusaza ariko ndabanza nkoreshe agatoki nibyanga ukoresha igikoresho Imana yamaye nibyanga ufite plani b ndi bukoreshe ahubwo reka nkureke igende kwirebera Kigali bosi babies mbatemo Hola my people, so guys, mwakoze kureba ino video ni video challenge y'indirimbo bita Azana ya Bruce Meredi. So guys, rero ni indirimbo iri kuri platform ya Bruce Meredi igende musure ariko hariho audio yonagira so. So guys, mugende muyirebe tutegeze video yayo. None umuti mugoroka kuri Kabera series ikintu cyambere like, comment, share. Byose birakenewe kandi guys ikindi kintu tibagirwa remember subscribe kandi sub muturemere buri kantu kose kagezweho kuri Kabera series so guys iyo video niba wayikunze unesharinge izindi nakagaruka ndi kumwe ciao ciao